Samweli wa mbere igice cya gatatu. Uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume, nta kwerekwa kwari kweruye. Icyo gihe Eli yari atangiye guhuma atakibona. Bukeye mu maryama ajya ku buriri bwe, itara ry'Imana ryari ritarazima, kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka, aho isanduku y'Imana iba. Maze Uwiteka ahamagara Samweli nawe ati karame. Ariruka asanga Eli ati nditabye kuko umpamagaye. Eli ati sinkuhamagaye, subira kuryama. Nuko asubira kuryama. Uwiteka yongera guhamagara Samweli, arabaduka asanga Eli aravuga ati nditabye kuko umpamagaye. Aramusubiza ati mwana wanjye, sinkuhamagaye, subira kuryama. Ariko Samweli yari ataramenya Uwiteka kandi atarahishurirwa n'ijambo rye. Uwiteka ahamagara Samweli ubwa gatatu. Arabaduka asanga Eli ati nditabye kuko umpamagaye. Maze Eli amenya ko ari Uwiteka uhamagaye uwo mwana. Niko kubwira Samweli ati genda asubira kuryama. Niyongera kuguhamagara umusubize ati Uwiteka vuga kuko umugaragu wawe neza amatwi. Nuko Samweli asubira kuryama aho yari ari. Maze Uwiteka araza ahagararaho, aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli, Samweli, nawe atumbwire kuko umugaragu wawe neza amatwi. Nuko Uwiteka abwira Samweli ati dore nzakora ikintu muri Isiraheli, uzacyumva wese amatwi azacura injereri. Uwo munsi nzoherereza Eli ibyo navuze ku nzu ye byose, uhereye mu ntangiriro ryabyo ukageza mu iherezo ryabyo. Namubwiye ko nzacira inzu y'urubanza rw'iteka ryose, mbahora gukiranirwa yamenye, kuko abahungu be bizaniye umuvumo ntababuze. Nicyo cyatumye ndahira inzu ya Eli n'icyaha cy'inzu ya Eli ntikizahongerwa ikiru cy'igitambo cyangwa amaturo iteka ryose. Nuko Samweli aryama ageza mu gitondo, bukeye akingura inzugi z'inzu y'Uwiteka, ariko atinya kubwira Eli ibyo yeretswe. Nuko Eli ahamagara Samweli aramubwira ati mwana wanjye Samweli, nawe ati karame. Aramubaza ati Uwiteka yakubwiye iki? Ndakwinginze ntumishe. Numishe ikintu na kimwe mu byo yakubwiye byose, Uwiteka abiguhore ndetse akurushirizeho. Samweli amurondorera byose ntiyagira icyo amuhisha. Nuko Eli amusubiza ati ntuwiteka nakora icyo ashaka. Samweli arakura, Uwiteka abana nawe, ntiyakunda ko hagira ijambo na rimwe rya Samweli rigwa hasi. Nuko Abisiraheli bose uhereye i Dani ukageza i Berisheba bamenya ko Samweli yarudukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka. Maze Uwiteka yongera kubonekera i Shilo, kuko yajyaga yiyereka Samweli n'ijambo rye i Shilo, kandi ijambo rya Samweli rigera ku Bisiraheli bose. Samweli wa mbere igice cya kane. Bukeye Abisiraheli batera Abafilisitiya, bagandika ahateganye na Ebenezeri. Abafilisitiya nabo bagandika kuri Afeka. Abafilisitiya bateza urugamba kurwanya Abisiraheli, bagisakirana Abisiraheli baneshwa n'Abafilisitiya. Muri iyo ntambara bica abagabo nk'ibihumbi 4 mu rugamba rw'ingabo z'Abisiraheli. Nuko ingabo zigeze mu rugerero, abakuru ba Isiraheli barabazanya bati ni iki gitumye Uwiteka tureka tukaneshwa uyu munsi imbere y'Abafilisitiya? Nimuze tujye kwenda isanduku y'isezerano ry'Uwiteka, tuyikure i Shilo, tuyizane aha, kugira ngo nigera muri twe dukize amaboko y'ababisha bacu. Maze abantu batuma i Shilo, bavanayo isanduku ry'isezerano ry'Uwiteka Nyiringabo, wicara hagati y'abakerubi. Kandi abahungu bombi ba Eli, Hofuni na Finehasi, babaga ku isanduku y'isezerano ry'Imana. Isanduku y'isezerano ry'Uwiteka igeze mu rugerero, Abisiraheli bose bavugira hejuru n'ijwi rirenga, isi irarangira. Abafilisitiya bumvise urusaku rw'amajwi yabo, barabaza bati urwo rusaku rw'amajwi arenga ruturutse mu rugero rw'Abaheburayo n'urw'iki? Hanyuma bamenya ko ari isanduku y'Uwiteka isesekaye mu rugerero rwabo. Nuko Abafilisitiya baratinya cyane, kuko bavuze bati Imana igeze mu rugerero rwabo. Baravuga bati tubonye ishyano, kuko ibyo bitigeze kubaho.
tubonye ishyano, ninde uzadukiza amaboko y'izo mana zikomeye? Izi ni zo mana zateje abanyegiputa ibyago bitari bimwe mu butayu. Nimukomere murwane kigabo mwa Bafilisitiya mwe, mutabe ibiretwa by'Abaheburayo nk'uko bari byo, murwane kigabo. Nuko Abafilisitiya bararwana, Abisiraheli baraneshwa barirukanka, umuntu wese yiroha mu ihema rye. Habaho kurimbuka kunini mu Bisiraheli, hapfa ingabo zigenza n'amaguru inzovu 3. Kandi isanduku y'Imana iranyagwa, n'abahungu ba Eli bombi, Hofuni na Finehasi barapfa. Umugabo wo mu Benyamini aturumbuka mu ngabo, agera i Shilo uwo munsi imyenda ye ishishimuwe, yishyize umukungugu mu mutwe. Ubwo yazaga, Eli yari yicaye ku ntebe y'iruhande rw'inzira arangarijeyo, kuko yarakuwe umutima cyane n'isanduku y'Imana. Nuko uwo mugabo ageze mu mudugudu avuga amacumu, ab'umudugudu bose bahinduka imiborogo. Eli yumvise ijwi ry'umuborogo, arabaza ati iyo midugararo ni iy'iki? Uwo muntu aza yihuta abibwira Eli. Kandi Eli yari amaze imyaka 98, amaso yari yarahumye atakibona. Nuko uwo muntu abwira Eli ati ni jye wavuye mu ngabo uyu munsi, nzi ko ubagaho mvuye mu ntambara. Aramubaza ati byagenze bite mwana wanjye? Uwo muvuzi w'amacumu aramusubiza ati Abisiraheli bahunze Abafilisitiya. Habayeho kurimbuka kw'abantu benshi, abahungu bawe bombi Hofuni na Finehasi bapfuye, kandi isanduku y'Imana yanyazwe. Amaze kumva iby'isanduku y'Imana, Eli ahanuka ku ntebe yagwa ingazi ku gikingi cy'irembo, akuba ijosi arapfa, kuko yari umusaza kandi yiremereye. Yari amaze imyaka 40 ari umucamanza w'Abisiraheli. Umukazana we muka Finehasi yari atwite inda nkuru, yenda kubyara. Nuko yumvise izo nkuru yuko isanduku y'Imana yanyazwe, kandi ko sebukwe n'umugabo we bapfuye, arapfukama arabyara, kuko ibise byamutunguye. Nuko ari bugufi bwo gupfa, abagore bamuhagaze iruhande baramubwira ati witinya ubyaye umuhungu. Ntiyabasubiza ntiyabyitaho. Yita uwo mwana izina Ikaboda ati icyubahiro gishize kuri Isiraheli. Abivugishwa n'uko isanduku y'Imana yanyazwe, kandi n'ibya sebukwe n'umugabo we. Aravuga ati icyubahiro gishize kuri Isiraheli, kuko isanduku y'Imana yanyazwe.